genda umwana w'umuntu ariko uteye nabe baba we akundi yemera aho herere uryamana nuri ya wibyanwa nibyo byakwishye mu mutwe ku buryo ubona abantu bose we nukamenyere nundi munsi nundi munsi ukabije kumenyera uko ameje kumenyera we atasiyo umva nkubwire rekuragira kwete rekuragira vuba ingiri twabimara mu gihe kingana iki urabona biri gutanga iki gisuzo urunuru kundo gusa umugore kagiye kugusaza mana poste nundi narasaze narashize mu mutima wanjye nese kuki wemera ugaherayo niki gituma uherayo ntago njye mbasha kubyumva kusimana yanjye kuko bosika ni ubwoba kuko bosika kuko na kare yakana arene tubwoba pe kana bazakamufungira kandi imyaka myinshi kuki bose atagira kwikontrola kweri se kibi we kana bazakamufungira kandi imyaka myinshi kuki bose atagira kwikontrola kweri none ibintu basigaye banabikorera hanga mu rugo ngo yashakiyemo umugore we akubariye bwa mabusha akutu n'ubundi yabaye iki uriya mwana se ni ibintu bamuroze se cya muri famiye yabo n'undi bisanzwe birimo simana nyagasani kuko nimbi koko ntabwo byoroshye gusa nyine ntabwo ni nabigenza ko ntamugira inama se n'ubundi ngo ayumve ubundi ni ibiki ako nzakugirire nabi ufite ikihe kibazo ubundi ko aricyo kintu ni kwibaza igihohereye ntago nkubeshya ngewe ndambiwe maze kukurambirwa kankubwiza ukuri wasobanurira neza wasobanurira ni ibiki ukomeje gukora ni ikihe kibazo ufite wowe ukomeza kunteranya na Deo ni ikihe kibazo ufite sobanurira njyewe nigeze nshaka kugufata ku ngufu ku buryo noneho ubu ngubu byabaye indirimbo ugamije iki kuntandukanya na Deo wabimbwira ndakubwiye ngo nsobanurira kandi reka nkubwire nakubwiye bite byawe Deo urashaka kunyicira umugore wowe Deo reka nkubwire iki kibazo gihari ndekura iki kibazo gihari ubundi uyu muntu wowe ufite uramuzi ubuzi ngo ufite umugore uyu ni umugore shitani iraho gusa Deo reka nkubwire ubusanzwe ntago njya mera gutya ntago njya numva narakaye gute umuntu nk'uyu akomeza kureba ubushize wari unyishe hejuru ye inshuro ya kabiri agerageza gutoroka none ubu ngubu ari kuza akagupakiramo ibintu aya wikirizwa buretse gato uruhanika ni inshuro ya kangahe amaze kukubwira ngo ngerageje kumufata ku ngufu ni ya kangahe reka umujinya Faustin ibintu tubigende mu gake agerageje gutoroka kangahe kugira ngo uze ari njye ubitura mwegere iki si iki ngenda ati tuza umba Faustin ndabizi ufite umutwe ndababaye ntabwo ushobora kubyumva wowe n'umukubita ukamukomeretse ndabizi yakoze amakosa ejo bundi ubwo yashakaga gutoroka ntacyo bitwaye none se ubu bizamara iki none amaze kunteranya nawe ibyo ngibyo urabyumva biha agaciro
Ii nu bjo kundwa azumutwe kwiri. Ndeba maso. Ngo ngerageza kumufata ku ngufu. Ni inshuro ya kangahe? Ndabizi uyu mugore afite amakosa menshi. Ariko nanone umushinya ntukakoreshe. Niki ntakora deo? Niki ntakora kugira ngo basi mbone ko yamera neza? Ndagabura, ndateka, ndaherekeza urandeba iki? Urandeba iki? Warangiza ukajya ku tuza tuza tuza. Poste ndaza kubikemura usubyo. Ibindi byose ndaza kubikemura. Ndagira ngo utuze, utuze umujinya ushire. Ibyo uvuga byo ufite ukuri. Uyu mugore agira amakosa menshi. Usubyo. Ariko ndamukunda, numara kumwicaza biragenda bite. Ese de ubundi uru n'urukundo? Uru n'urukundo? Nampenda sana, nampenda sana unajua. Sasa ukemuua, napenda nani? Napenda maiti? Eh? Numara kumwica ndakunda murambo. Ubuse bwo bizamara iki namara kugutandukanya n'inshuti zawe? Umva mukiri, kuno mukiri. Soka mukiri. Ko anjyanye sinere ngo urimo kwandika. Ibyo ibyumbwibyo urimo ibyo nshaka kukubwira rwose birakomeye cyane kandi nahoze mbikubwira ko bikomeye. Noneho namabuye. Birenze namabuye. Ari ne rero reka nkubwire, sibyo? Ngira ndumva. Ibintu meransa avuga nibyo. N'ukuri kandi ukuri kuzima. Ukuri kuzima. Ntabwo mu rundi yakora ari akosa. Ntabwo murundi yakibisaha kirazira murundi turaziranye guhera kera murundi twarakuranye kwa nyogokuru murundi ujya kuvuga yuko ibisaha gute arena murundi ibisaha isaha yo kukuko ese gurangaye ni zahabu se cyane diyama koreka nkubaze urabizi ko atari nge wanditse bibiliya ariko muri bibiliya haranditse ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe never habwo murundi ashobora kwibisa. Nevase no wabyanditsemo? Reka nje nkubwire, sibyo? Ibyo biranditse pe. Ariko ari hari gihubuze umuntu kuburyo nta muntu umenya undi ku mutima. Ariko kuburyo byibuza 80% umutima w'umenye. Ibyo bintu hari ubize. Ninde muntu usarabye umutima w'undi ngo amenye igitekerezo. Ariko umuntu ni mugara. Arine. Nyumva. Turaziranye igihe tumaje kumenyana tumaze tuziranye ni kinini sibyo so nshaka kukubwira yuko ibyo urimo kuvuga ntabwo wibeshya ari nza ntabwo nziranye nawe ko ntabwo banzu nyumve nyumviriza cyane ari kuri isaha ntabwo nagufasha nagufasha ngiyewe kurwanya emerance urese ngiye nakubwiye ngo umfashe ko bimenyetso bihari bimushinja nge nta bufasha nagusabye ntabwo bishoboka nta kimenyetso cyashinze uriya mwana wo mu rundi yuko yibye isaha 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 gusaha akubona ushingira ku cyo muhakanira reka nkubwire rero ikintu taruzi ari ngiye kugufasha kurwanya emerance byo ndabyiteguye ariko ntabwo ngiyewe nakemera kugufasha kurwanya budget y'umwana umwana twakuranye nundi munsi tuzajya ngo ngiye nagufashe noneho umunsi nakweretse ibimenyetso byose kuri asahara wayibye uzakora iki nange rero ndakumenyesha yuko ntari nabone ikimenyetso nta na rimwe nakemera yuko bije yibye asahara kandi arine ndanakuze wowe ubwawe ushobora kugerekera umuntu ariko byanga byakunda uriya nawe ni mukuru ntabwo wamuzi. Ngiye warabone yose kuri ikigoryi. Nabwa ngo dupinga ngiye nkwereka ibimenyetso. Nzamugerekera se ngiye nzambwa ngo yibe. Ngiye nzakwereka ibimenyetso. Uretse ko ni uretse ni isaha. Ni kitari isaha urayakiye. N'igikombe yagitwara. Ari. Kuki uri umwana mutoya? Ubundi uwo mutima ukura hehe? Ahubwo kuki ngiye ndi umwana nkaba ndebe ibintu. Umutima umeze nka usharira nk'igikakarubamba. Umutima usharira nk'umubirizi. Ukura hehe umaze kubana ko ngira umutima usharira ariko maze gutunga umuryango w'iwanyu ibune rimaze kubibuna bamaze kumenya kuvugira kuri telefone kuberanje ntabwo mbikorera ntabwo mbikorera ubuntu ni urabigomba hari amatafari wa mu
ugomba kubikora. Uba wahetse cyangwa wabatsinze. Ngawe uzayanyime. Uzayanyime noneho nanjye nkwere. Naya kwima noneho nkareba nanjye. Nanjye nkwereke noneho. Amafaranga waguhe mbarasa nayo yatunga umuryango wawe. Inde? Wowe. Nanjye nahita nshyira hasi buri kimwe cyose. Hanze buri wese akakimenya. Gishyira hasi noneho turebe uzaba ari inde. Gishyira hasi. Ariko ibintu byo kwishyira muri ya mwana BJ byikure mu mutwe wawe. Nzabimushinja. Nota wikuramo. Nayi ndaguhagurukira. Urangira uri ya mwana avugisha ukuri ijana ku ijana. Sibyo? Nawe akiteranya. Umuntu ni mugari maje nawe kugena nkuhengereza itware gakya kuko nutitwara gakeye. Bizakubana bibi. Urate. Uzi cyorezo. Ta COVID. Cyo cyorezo jondaratu. Ikiduvuye mejo bundi. Yego. Wagira ngo ahandi hose cyarashize kirangije kiza muri runo. Ntanubwo kirarangira ariko kuko cyahitanye abantu benshi cyane. Umva, umva ngo icyo cyorezo gisigaye muri runo rugo. Ntabwo cyahabura. Murumuna wawe yabaye icyorezo hano muri runo rugo. Yabaye icyorezo abantu benshi benshi ari kwangiza abantu benshi batari. Ubu ushatse kumbwira ko ari coronavirus murumuna wanjye? Umva niyo pe. Ushingiye kuki? Ushingiye kuki? Ubu urareba umuntu ukamusoma mu indwara? Coronavirus ntawe rakabije rwose. Umva, ni icyorezo noneho cyaduteye hano muri runo rugo niho gisigaye. Ratina, rwose wakwihanganye. Uriya murumuna wawe ukamugira inama. Reba nk'ejo bundi twe tugiye kurwana tuyishyamiranye kubera ibikorwa bibi bya murumuna wawe. Ariko impamvu urayizi twa tugiye kurwana. Suizi? Kwifata murumuna wawe. Kwifata ukangubutira murumuna wawe. Na burenganzira wowe ufite bwo kwihanira. Reka reka. Hari atwari no kurwana buri. Nawe ari wowe wamukubita. Ariko nubundi ni wongera kumukubita tuzarwana nago bisarangira. Ndabikubwiye ndabiguteguje. Umva nkubwire. Mbwira nabi. Abantu nago twakagombye gupfa amafuti ya murumuna wawe. Si wowe wanyibigire ko akurikira bwa gatatu. Urabona n'umwana. Umwana kuri njyewe cyane ari byo wakagombye kugenzura nk'ibintu ngenda nkubwira ukabigenzura ukareba nyine impamvu umubituriye mwana none se ngiye wangira umugenzuzi wo muri uru rugo ibintu byose nkabigenzura cyangwa nzagenzura muri umuntu wanjye wenyine wowe nuko utazuriya mwana uriya mwana vuga ngo nuko utazuriya mwana nanjye Emirage bari kubivuga kugira ngo duhose. Ni filme iri guca kuri YouTube channel yitwa Bobo TV 250. Ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana. Igishe cya mbere cyahageze. Mama Messi wowe bayo bako.